Hello guys, meze mute ku Mutoni TV. Ndabakunda cyane, ndagushimira wakoze subscribe, share na comment, mani bumugisha share. Niba ukoze subscribe urumva urankunda wowe. Niba unkunda rero nanjye nta mpamvu kugira ngo nkunanize nguhende ngushire hejuru, ushire ibiciro bihanitse. Oya. Ntabwo tunganya ubushobozi. Ushobora kuvuga ngo wenda njye mfite aya naya naya nkagukorera bitewe, ariko ikintu cya mbere nanga umuntu mbeshya. Nanga umuntu mbeshya ariko mbwije ukuri kambwira ati Lilia njyewe rwose naya ngaya mfite. Muto ni bambe muto amafaranga mfite naya ngaya urankora cyane ntabwo nkorera, ndananiwe cyane, mfite stress, ndumva ntameze neza, numva nkeneye ka massage. Icyo gihe ndagukorera kubera ko ndabizi ukuntu umunaniro na stress ukuntu biba bimeze. Kandi naho rero ibyo kuvuga ngo urambeshye urambwira ngo ngukorere kandi urabizi ngo araruze azamara kunyeraho ngo bank ngo kuyakurura ngo byanze. Muri iki gihe hari network zipfa kubura uko ziboneye gutyo gusa kuko turi mu iterambere, kandi n'u Rwanda rukaba ruri ku iterambere riri hejuru. Ntabwo tuvuga ngo twasigaye inyuma, ntabwo turi mu Burundi, ntabwo turi mu Burundi, u Rwanda ruri imbere ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga. Bamaze kubona ko hari abantu batubeshya, ni ukuri kubona umuntu akaza agakoresha yaramaze gukoresha akavuga ngo byanze, cyangwa akakubwira ati ntabe yakubwiye mbere y'igihe wamara kumukora akakubwira ati amafaranga ndaza kuyohereza. Abayumva ko wowe abana urubagaburire iki? Abayumva ko urubeho gute, urutunga urugo rwawe gute? Erega mana abantu babana n'abana badafite abagabo bararushye mujye mutworohereze. Abantu dufite abana gusa turera twenyine twararushye mujye mutworohereza. Niba ari nako kantu mboze ushobora no kuvuga ngo wenda ntawe nkeneye masaje cyane, ariko reka njyewe wenda mwihere ayo mu mafaranga wenda ahahira abana kabiri cyangwa se bahahira ibyo bijumba cyangwa ibyo birayi, ukaza kubera kubw'abana ukaza gukorera ukaruhuka ukagenda umeze neza, nanjye ngasigara ndwana n'ibyo ndwana nabyo. Ariko bitavuze ngo nanone ngo wajya mu bitabishaka, ariko mujye mugira umutima wo gufasha, mugire umutima w'urukundo, dukundane, ukunda cyane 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 cyane. Ikindi noneho nagiye kubabwira ni uko ibikoresho byanjye babyibye muri Kenya, muri Nairobi. Machine nyine laptop na kamera barabinyibye, rero ni mu ntera inkunga ngura ibikoresho, ni mu ntera inkunga ngura ibikoresho. Ushobora no kuvuga ngo wenda ngo njyewe ngo mfite ubushobozi ngo njyewe ngo meze neza ngo reka mufashe, urumva ukavuga uti reka mufashe njyewe mbimugurire byose, ukaba wabigura wowe giti cyawe ukabigura, nabyo birashoboka. Ukavuga uti Liliane ndabona rwose ari uwo gufashwa, reka mugurire ka kamera cyangwa se reka muhe laptop n'uri ntakoreshaga cyangwa se wenda akazi nakoraga karahagaze, reka nyimwihere abe yirwanaho. Ukabura yimpaye ubundi nkirwariza. Hari umudamu umugabo wanjye yigeze kujya gukorera mu ntara, ajya gukorera mu ntara iriya za Nyagatare mu Mutara, ari umushoferi akora mu bintu bya leta, nyine ari umushoferi, ntabwo ari kubabwira ibyo yakoreragamo, ariko mwumve ngo yakoreraga muri leta ari umushoferi. Noneho agiye mu ntara nyine iyo ngiyo za ntuza za Mutara ahura n'umukonyine kazi w'umukecuru nyine umumama ukuze, ubona ko akuze afite nko muri myaka nko muri 52 56 gutyo. Noneho akaba yari afite abana bagiye bashaka, ariko noneho akaba yari afite umwana w'umuhereza w'umukobwa umuhereze muto nyine w'agakumi, ariko nyine ubona kagasire yitu. Noneho uwo mudamu uwo mugabo nyine abanyaga mu Mutara, ntago nigeze mvuga ngo wenda ngira amatsiko kujya kumusura kuko numvaga ari mu kazi, kandi none atantumyeho kambwira ngo buri gihe bari mu kazi ngo baba bari mu kazi buri gihe akageze rimwe na rimwe urumva ko n'ubundi nta na santima nari mufitiye, ntabwo byari kumva, nari kumva ko nkeneye no kujya kumureba cyane kubera ko nta santima n'uko nari mufitiye pe. Wenda nubwo yagize gutya akaduterera hanze tukazerera n'abana banjye, ariko ni ukuri ko Imana ahubwo yaramfashije kubera ko nta santima nari nkimugirira ibyo yararangiye. Uzi ko ushobora kubana n'umuntu mukuru kw'Imana burundu, nimba kandi umuntu bitarabaho ariko ubundi buriya Mana, uzi ko ushobora kubana n'umuntu kumva ntabwo umukene na gato
ukumva nyine nta santima na nkeya, ukajya umureba nk'umuntu usanzwe, nk'umuntu utigeze mbona mbese ukamureba nyine nk'umuntu uri aho tu byageze aho nanjye bimbaho. Icyo gihe yakoreye Nyagatare, yakoreye Nyagatare, urumva ntabwo nigeze ngira amatsiko kujya kumusura. None ariko akaba yari afite umugore w'umukecuru w'imyaka 52 gutyo, ariko afite akana k'agakobwa gafite nk'imyaka 21 k'agakumi, kanambaraga neza, kambaraga neza agakobwa, na nyina yari umusirimu cyane, nyina yari umusirimu pe, ubona ko ari umugore w'umunyamafaranga. Njye ngo yari afite ngo niba yari afite ngo ntuza ngo alimentation nyine supermarket hari Nyagatare mu mujyi, yari afite supermarket Nyagatare, n'umudamu muremure mwiza w'inzobe, niba ari amavuta niba ari ikisimbiza, ariko nabonye ari inzobe, umudamu ufite ikibuno, umudamu uteye neza nyine, ubona ko ari umuntu wiyubashye w'umukecuru wiyubashye. Agakobwa ko nako kari keza k'agasirimu, kigaga iki gihe kigaga kaminuza ngo ya mbere muri Kigali, ariko nyine kakunda kuba kari iwabo mu Mutara. Umugabo aransura aza mu rugo, aje mu rugo, hanyuma amaze kugera mu rugo habaye nka nijoro yandikira n'umugore nyine, nimucyagende narabonye simukadeze, yandikirana n'umugore wa mukecuru nyine, ariko we ntanubwo nabibonye, ntabwo nageze ngingiramo cyane bya simukadi, baravugana. Noneho aragira aribagirwa ashiraho noza voice note yamwohereje, aragira irira cyane ngo none se ngo wageze amahoro, none se ngo wasanze ngo madamu mama bebe ngo ameze ate ngo Liliane araharakomeye imbere y'Imana. Umudamu ntabwo yaranzi, ntabwo yari yarigeze mbona n'isura, ariko uburyo yavugaga agira ngo yaranze, ni ukuvuga ngo umugabo wanjye yabaga yagiye mu bagore akabaganiriza njyewe, ni ukuvuga ngo umugore azi amazina yanjye, yarazi n'umwana ibaze umana we ngo disi mbuzi ko ijoro rimwe ngo neza neza ngo tugukumbuye. Umugabo nta kundi kunari bitangira nyine arareka biravuga maze tuvugana mu bintu bindi se nabwo nanone uwo mugore nuwahe ahita ambwira ngo ariko mana ubu ngo nawe wasaba ngo uvuze ngo ni umugore wanjye kuko nagowe nabwo ko ntamubonye muri za simukadi se mazina arabonye ahita ambwira ngo reba rwose utagira abana ikintu mpaka urabona turi umukecuru urabona ngo umugore we kuma adakuze nareba uburyo umumama angana, nareba n'ibyo bandikirana nkabona nta hantu bihuriye. We ubwo yanyihereye telefone nyine yagira ngo mbabaze, ngira ngo nyine mbabaze, anyereke ko afite shuga mami, anyereka telefone nyine aranyereka ngo urabona ngo umugore koko ngo ureba ngo urabona ngo uyu mugore ngo ntapfanye iki nawe koko umugore ukuze gutya. Ndamanura ndeba SMS ndi numva voice note iki n'iki numva harahiye. Ntabwo byari biri mu byuko bibahuye, ariko amagambo burya reka nkubwire, ariko uwo mudamu niwe wari ufite akarindi kenshi, kuko no muri SMS ni abagore reka mbabwize ukuri, abadamu bakuze bano imyaka 50, 40, 39, 35, 40 ingahe bariya bamama bariya bamuzi ko abenshi biteretera abagore uzi ko bariya abadamu aribo biteretera abagabo, biteretera abagabo abasore. Umugabo wanjye yarateretswe icyo gihe ndumirwa, hari nka SMS nigeze ngo icyo gihe ari kumubwira ngo none se ngo reka nkubwize ukuri ngo nawe ngo bariya ngo iminsi ngo duherukana ubu ngo duherukana ryari, kandi we yarazi ngo ndareba ibyo ngibyo gusa nyine ngo ifoto ngo yikugira ifoto ngo bari kunjijisha ngo uyu mumama ngo ni mukuru cyane ngo ni umukecuru ngo ntakintu twapanga bitamanura kubera ko ari wa muntu utararwanaga ngo ugire n'intuza ngo anagire ndetse ndareba nyine ngo nanjye wabaga nanjye wasanga nishaka kurira aho kubera ko narabonye simukadi sha ni ukuvuga ngo nabwize ukuri nari narumiwe nyine numva nyine ndangije ndamanura nyine urumva ko nyine yari ameze nk'aho ampaye ukuri kose nyine agira ngo nyine nteye kugira amatsiko cyangwa ngo nteye kuzamura ngo nteye kureba akanabaza umuntu unyeretse akanyereka ibyo bavuganye akanyereka n'amafoto ye nyereka njye mu ndebe.
ahita amubwira ngo urebeka ngo cyagiye ngo reka nkubwize ukuri ngo buriya ngo ndagukumbuye ngo ndagukumbuye ngo ariko ngo uzi kwagira ngo hashize umwaka kandi ngo ari iminsi ine icyo kora ngo reka nkubwize ukuri ngo nta wundi muntu nigeze nkunda umeze nkawe byose ndabireba ndaceceka noneho arangije aramubwira ngo se ngo buriya ngo Fiyete ngo ntago azabimenye no uwo mudamu yari afite umwana ngo bita ngo niba ari Fiyete urumva ngo niko kandi ngo umugabo yari ako kazi noneho ko umugabo yari yaramwise ngo Fiyete wawe umugabo wanjye yari yarisoma kuko ngo ni Fiyete we ngo Fiyete wawe kuko ngo buriya ngo ntazabimenye abakobwa rero kubera ko nyine nako kabaga katari urumva ko uwo mama n'uwo mukobwa umugabo wanjye wose byanga byakunda umugabo yarabaryaga kuko yari afite na nimero z'uwo mukobwa bamwitaga Fiyete ariko ngo yitwaga Murungi uwo mukobwa Murungi ba Murungi ko ari benshi simuragurirwa n'iki ngo ni ba Murungi bahe ba Murungi ni benshi utagira umuntu ntera ibuye barakomeza barandikira no mama aramubwira imitoma reka nkubwize buriya iri gusoma SMS zo kuri WhatsApp uhita ureba umuntu ufite akarindi uhita ubona nyine umuntu uri gusunika urukundo cyane kurenza uwundi ndagira ngo murabizi kandi namwe bijya bibabaho ujya kubona ukabona umuntu yandika byinshi ukabona umuntu yandika SMS nyinshi voice note nyinshi wajya kubona undi muntu undi wenda ari kuyandika duke okay sawa yego utuntu nk'utwo niko umugabo wanjye yabigenzaga noneho umugore we akandika byinshi kuko byinshi yageze aho noneho mbonana ntuza na mumu yamwoherezaga amafaranga mbona n'ahandi yamubwiye ngo umugore ngo arashaka amafaranga aravuga ngo se ngo wazashatse ikintu wakora nuko mbona ngo akunda gusaba amafaranga cyane ndaravuga ati rero arayasaba ariko biba biri ngombwa ati buriya nuko mba nari nahembwa kumbe ayo mafaranga nta nubwo ari yabaga agiye kuyampa ntabwo amafaranga yasabaga uwo mukecuru ntabwo yabaga agiye kuyampa ahubwo hari undi nanone yayahaga nubwo ngo wowe nanone yari afite umugore w'umukobwa nyine yakundaga uwo mukecuru yari amuhaga amafaranga we akagenda akayashyira uwo mugore byose ndababwira ukuntu byagenze yamuhaga amafaranga nawe akabwira ko si umugore wawe wazamushakiye akantu akora ukamushakira akantu akora rwose akaba mbona asaba amafaranga cyane noneho umugore akayamuha zimwe agiye kuyahereza njyewe kumbe agiye kuyahereza irindi habara yabaga afite uwo mukecuru ntabwo yari abizi ubushugamo we ntabwo yari abizi noneho reka mbakubite inkuru rero uwo mukecuru n'uwo mukobwa we baje kumenya ko bahuriye ku mugabo umwe harashya umukobwa yarababaye kubera ko umugabo wanjye nyine urumva ko ntabwo bose bari barabwiranye ko arya umwana na nyina noneho umukecuru n'umukobwa baje kubimenya umukobwa yanze gutaha ngo yanga kujya iwabo gusubira mu Mutara ahita aguma i Kigali yanze mama we urumva umugabo wanjye yahise abateranya kandi umugabo wanjye nawe washugamami yari amutunze kandi n'uwo mushugamami nanone n'uwo mugore wundi wo mu iryo habara ry'iryindi ry'umugabo wanjye naryo yari itunzwe n'uwo shugamami urumva ko umugabo yamusabaga amafaranga ni njyewe kandi agiye kohereza iyo nshorekeye inshorekeye urumva ko yabonaga amafaranga avuye kuri uwo mukecuru uwo mukecuru noneho ahita akupa byose ahita ashwana n'uwo mukobwa noneho ubwo umugabo ahita asigarana k'agakobwa ke yaragasobanuriye aragasobanurira arakubwira ati rero nkubwize ukuri mama wawe byagenze gutya na gutya urabizi ko hari igihe yambwira ngo ninze mukorere ngo ninze mutware ngo ninze ngire gutya ngo yananiwe nkamutwara umuntu w'inshuti nyine ntago ari njye yamwitetse mu bantu be wantereza umukobwa ngo aza kubyumva nyine barakomeza nyine n'umuhungu noneho umugabo noneho nyuma nyine twararekanye akayapostinga amafoto ngo sheri wanjye ngo nyine akayapostinga amafoto bari kumwe n'uwo mukobwa akaba nanyoherereje akaba ubwo nyohereje amafoto y'uwo mukecuru akaba ubwo nyohereje amafoto y'uwo mukobwa we umva aragenda aramvanga ariko natandukanye nawe ndagira ngo mbabwire ngo niba utandukanye n'umuntu ukabona ni muri ubwo buzima kuko umutwe urakurya ubona nyine uri kuzana ibintu by'ubugoryi uhita umuburuka ariko nawe umuburuka agabana akavuga ati none se muzehe n'ubwo wenda bimeze gutya bameze gute papa aba ndamuburuka
urumva uwo mukuru nari nzi kuko bigiye kuzashyuha bugiye kuzashya nyine bakabana ngiye nka muha courage abana ni courage rwose wenda ari ibyo bizagenda neza iki muha courage umukobwa sinzi ukuntu byagenze ntabwo ngiye kumupostinga sinzi nyine ukuntu byagenze niba barashwanye niba baramuteye inda akamureka heruka ayo makuru noneho rero ukuntu ibyo byose nabimenye urumva ko wagira ngo ni wagira ni inkuru cyangwa mukumva ari nk'inzozi ukuntu namenye ibyo bintu n'ukuntu yasangiraga umwana na nyina nayo ubwo nayo yanshorekeye byagenze gute nayo barashwanye aba mu mutara baje umugabo mu mutara baje kumwimurira none y'i Kigali bya burundu bamwe muri i Kigali asiga wa mugore muri ya nzu aho yakodeshaga nyine yanshorekeye urumva iyo nshoreke ntabwo yari iziranye n'uwo mukecuru n'umukobwa we ntabwo bari baziranye umugore we yari yihariye ku giti cye ariko umva nyine umugabo yaramushakiye ahantu ho kuba umukobwa aba yaramugize nk'umugore nyine uwo wundi wo ku ruhande noneho umugabo umwe muri Kigali aje gukorera i Kigali noneho wa mukobwa asigara mu mutara wenyine muri iyo nzu wenyine aho umugabo yakodeshaga n'ibikoresho bimusigira noneho umukobwa ngo arategereza umugore we nyine uwo mugore wo ku ruhande urumva ko nyine sinziramo no kubyumva neza hari umukecuru hakaba umukobwa we hakaba noneho umugore wo ku ruhande noneho umugore wo ku ruhande yabaga muri iyo nzu umugabo yari yarakodesha ariko akaba ataziranye n'abo ngabo kandi n'abo ngabo murumva ko ntabwo bari babizi ko bahurira ku mugabo we uwo mukobwa rero kandi azategereze sasa arategereza uno mugabo ntaga kumbe wa mugabo nayo yeze i Kigali akwamana na kagakobwa nyine urumva yagasabye imbabazi arabwira ati mama wawe rwose urabona ko ni arakuze njye nabanje kujya mutwara nkamugirira intuza nyine nkumva ari nk'umubyeyi wanjye nkamwihangana n'iki atari ko yageze aranyiteretera wubwe ati niba ubeshye niba ugira ngo ndakubeshya dore ni gutya na gutya na gutya umukobwa yarategereje uwo mugore nyine uwo mugore wundi wo ku ruhande arategereje umugabo ngo azagaruka araheba n'amafaranga arakupa ubwo yararishidikanye nyine nawe gakobwa i Kigali aho yakoreraga noneho wa mugore aza kubona ko aravuga ati uyu muntu he yarankinnye reka nze nkwereke rero namuhamagaraga ngo ntarafate telefone ahita afata udukoresho twose yari afite mu nzu matera udutebe nyine utuntu nk'utwo byose ngo aragurisha amaze kugurisha ahita aza i Kigali ageze i Kigali noneho ngo bari mu kabari bahurirayo ari kumwe n'akagakobwa asanga ahahiye muri karabu ko n'umugabo nyine w'inkunda rubyino yikundira za karabu yikunda n'akabari nyine akunda ibintu bya akunda ambiyanse cyane bakubitaniyeyo uwo mukobwa ntumbaze niba yari agiye gutega abagabo nawe niba yari agiye kwisohokera bisanzwe ntumbaze umukobwa agiye kubona abone umugabo ngo ari kubyina umugabo umukobwa amubona umugabo nawe umukobwa atabonye wa mugore we nyine umugore w'abacunga bari kubyina amatelefone ari kuri ntuza hasi n'ukuntu umugabo wanjye ntuza yari yaretse umukobwa se ntuza pasuwadi ngo ni ukumwizera umukobwa ahise agira gute wa mugore ahise azifata zose arasohoka ageze ku muryango ahita akubita bawunsa ibihumbi bibiri arikomereza ahubwo atumwa akantu niyo umuhaye bawunsa ari kwisohokera akantu agira ngo ni ibisanzwe urabona ko n'umuntu ugukurikira umukobwa araricomokana arangije noneho ajya muri telefone y'umugabo kuko yari azi pasuwadi ze yinjira muri telefone ye noneho arareba yisanzuye pe ari iwe urumva ko umugabo ntabwo yari azi ko umukobwa yaje i Kigali urumva we yari abonye aravuga ati kumbe umugabo yantaye mu mutara azi i Kigali ageze i Kigali none asigaye yirirwa mu bagore ubwo yari azi ko hari wenda hari ariwe wenyine arangije umukobwa yinjiramo arareba ahita abona njyewe ahita abona ibyo tuvugana byose abona ukuntu nagowe ahita abona noneho agashyano ahita abona na wa mukecuru umukobwa nibwo yahise noneho atangira kunyandikira sasa no kumpamagara ambwira ati niwe madamu runaka ni njyewe ati none se twahura basi tukavugana ndabwo uranshakira iki ko twarekanye uranshakira iki n'umugabo ni iki uranshakira iki arambwira ngo nashaka kukubwira ngo kandi ngo byihutirwa nabwo ntibindiye kuri telefone ntabwo ngende buhure nawe ndamenye mpura nawe ne uri igiki wowe urinde nahura nawe mwese mwampuruje mukanyica cyangwa mukangira nabi ngo ni ukuri kubona ngo ntacyo ngo ya ok ngo noneho ngo reka mbikubwire kuri telefone ngo ikintu cya mbere njye kukubwira ngo ndagira ngo usabe imbabazi ndabwira narariwe mutandara gutya buriya narariwe ntingaho zinsabe ahita ambwira ngo mbwire
Jewe ntabwo nari nzi ko umugabo wawe afite umugore w'isezerano. Yari yambwiye ko ari umusore. Ndabwira nti kuko ibintu yambwiraga byose ntinabaze ko naramuretse nta kintu na kimwe nshaka no kumva nkomeza gutega amatwi. None ngo ndagira ngo ngusabe imbabazi ngo ni ukuri kw'Imana ngo mbikuye ku mutima ngo rwose ngo ntabwo nari nzi ko afite umugore ngo ndakwinginze mbabarire. Ndabwira none ntese ntabwo yabikubwiye. Abana ntabwo yigeze yemera ngo none ngo nanjye ngo nahinze ko nijye umugore we kuko yambwira ngo tuzakora ubukwe ngo bigahora muri izo nzira ngo nzi ko tuzakora ubukwe. Ngo none ngo ikintu kitumye nguhamagara. Ndabwira ngo ikubwiye. Ambwira kuva kuri ABC. Arambwira ati yansize mu Mutara aho yakoreraga ansiga mu nzu. Yakodeshaga arangije ahita aza i Kigali bari bamwimuriye i Kigali. Ambwira ko azajya aza buri weekend. Atageze i Kigali hashize amezi abiri ataka atangeraho. Ati nabonye ibyo ngibyo rero byanze nanjye ngurisha twangushye mpita nigarukira i Kigali. Ati reka nkubwize ukuri ati ariko ibintu nahuye nabyo ati n'ubu ngubu numiwe. Ati naje ariko gusa naje gusanga ariko ameze. Nagiye muri club mu kabari bisanzwe musangamo nsanga ari kumwe n'umukobwa uri kubyina naba nasangira ameze nka shibishushu banahoberana ibintu byose. Ati ndangije mwiba telefone zabo ndazijyana ngeze kuri muza ku marembo y'ako kabari mfata ntanga bibiri muhereza mu mbawonsa mpita nsohoka ndakomeza. Arakomeza arambwira ati rero reka nkubwize ukuri. Ati umugabo wawe yanteye inda. Ati mfite inda y'amezi atatu. Ati kuko nari narabanje no kujya musura mbere y'uko dufata umwanzuro wo kuba yambwira ngo ninze. Kuko navuye inaha yambwira ngo nyine i Kigali. Ati navuye i Kigali ati njya mu Mutara ariwe umpamagaye. Ati rumura mwishe ati ahantu bamwimuriye ati nta bakobwa nta ki ati arashaka umuntu azayataha agasanga mu rugo. Noneho uwo mukobwa inkuru arazimpa neza arambwira ati narebye no muri telefone nsanga hari umukobwa n'umugore agira atendeka kandi umukobwa na nyina bose abarongora. Ati ariko nanone kuri SMS nabonye nsanga hari umukecuru uri mutuka ariwe nyina w'uwo mukobwa. Ati waranyanze n'iki ati yaranamugurutse. Ati umugore ari kumwe n'umukobwa we. Ati umukobwa nawe ari kumwe ati n'uwo nyine bari kubyinana. Ati kuko narebye ntuza profile ye ntuza n'ifoto nabonye bari kubyinana mbona niwe. Ati none mbabarira ndakwinginze ati ngira inama basi ngira inama iyi nda ndayibigenza nte ko ari inda y'amezi atatu iyi nda ndayikuramo cyangwa ndayigumishamo. Ndamubaza nti wa mukobwa we ntabwo nzi niba uri umukobwa niba uri umugore ati uko biri kose niba utarasezeranye n'umuntu ukaba mubana gutyo gusa urumva ntabwo mwasezeranye ariko ntabwo uri umukobwa nanone. None reka nkubaze madamu mwakundanye igihe kingana iki? Arambwira ngo twahuriye mu kabari ndi umuseriveri. Arangije arambwira ngo nimbe mu buseriveri kigenza anjyana mu Mutara. Ati uva mu kazi gutyo. Ariko rero yarambwiye ngo ni umusore. Ati agira akazi kenshi. Ati akazi kenshi agira rero ntago kari yari yahuguka ngo abe yagira umugore. Ati kandi umugore ashaka gushaka atashaka umugore bazabanza bakabana bakamenyana imico bakazabona bagasezerana. Ni gutya yamuteye ibipindi umukobwa yagendera muri ibyo bigare. Ati none umugabo wawe naje gusanga ingeso afite n'izi. Ati none mbabarira ngira inama basi nka mugenzi wawe nk'igitsina gore mugenzi wawe. Ati iyi nda ndabigenza nte. Ndavuga nti rero iyo nda ugomba kuyibyara. Reka mbabwize ukuntu ari ikikosa kibi ngo gukuramo inda ni bibi. Ariko nanone bishobora kukwangiza ukuyikuramo bikakwangiza cyangwa se bikaba ukoze bya bibiri. Urasambanye utatwaye inda wenda uhabwe n'ibitatu. Uranayikuyemo. Wa mwana uramwishe. Umwana w'inzirakarengane. Naramubwiye nti rero wa mukobwa we iyo nda ntuyikuremo. Uzayibyare. Arambwira ngo none se ngo nimubyara ngo kuko namaze kubona imico ye ngo ni iki ngo kuko ngo urabona ngo nta buzima mfite i Kigali ngo ababyeyi babe bamuhanga
ubu ngo nzabigenza nte kuko ngo ni Kigali ngo naraje Kigali gushakisha ngo none ngo nzabigenza ntabwo none se reka nkubaze utigeze umbwira ajye kuyigutera ngo ngire ngo ngire ambira ati kuri kwima ntabwo nzi ko afite umugore ategeri yarabimpishe ati yarambwiye ngo ni umusore arambwira ngo ntagarawe n'umwanya wo gukora ubukwe gukiri ngo arashaka kubanza kwiga ku muntu ngo bazabana ndabwira nti rero reka nkubwire amahitamo nayawe upfa kuba urangije imyaka 18 uri mukuru bihagije wowe umwanzuro ubufate ndabwira nti umwanzuro ubufate buriya ni uwo nguwo aje arambwira ngo mana we ngo rwose ngo ubusengo ndabigenda niba kuko nta n'amafaranga mfite ndabwira nti nanjye nta mafaranga mfite wowe niwe nawe umaze amezi abiri njye maze imyaka ntabana nawe ndakwiyemo umukobwa rero ni uwo ngo wabimbwiye ambwira byose arangije umugabo umajeho n'icyo gihe n'ibyo byose nabonaga mbese harashize n'igihe reka mbabwize ukuri sha abagabo yego n'abantu bose uzi ko umugabo aguca inyuma akajya kureba nk'umuntu nyine utarigeze unabaho akakubona akavuga ati sundi buriya reka mbwize ukuri ntigeze ngukunda ntigeze se basi nyine ukabona ameze nk'umuntu uri kwicuza impamvu yari ukunda kubera iki kubera ya mahabara yabaye menshi amaze kubona ko nyine mudagikwiranye amaze kubona ko mutagikwiranye nyine wowe uri mubi guys ibyo bintu byarambabaje nabyo byarambabaje kuba narabimenye noneho icyo gihe nkanabimenye buri abagore bacirwa inyuma reka babwize ukuri abagore bacirwa inyuma nta kintu baba batagize nta kintu baba batakoze mu byibuze babona umuntu atuje ariko bikanga pe bikanga ntabwo umugabo wirari niyo wamuha iki niyo yageze ayasanga wicaye muri salo wambaye gusa umutegereje akaguru wakageretse ku sheze cyangwa se wagashyize mu kwinewe n'akandi kuguru kumwe ntabwo ashobora kunyurwa uriya mugabo ntabwo ajya anyurwa ntabwo umugabo asahanye urwango ni uko ngo wamwambare gusa urumva ngo ni uko nyine ngo byagenze gutya na gutya oya iyo umugabo afite irari muri we arifite rya nyaryo OG ntabwo uriya mugabo wamuhaza niyo wazana iki niyo wateka ibuye rigashya niyo wamwambarira ubusa ukasuta ugasa na marayika ntabwo ashobora kunyurwa n'umuntu umwe kandi yatangirwa n'umuntu babiri cyangwa batatu da umugabo wenda yanyurwa umugabo udasanzwe asamba ariko ibaza umuntu abona umuntu wese akumva yarongo noneho babandi b'abasambanyi babandi b'intuza bafite irari nta n'ubwo basambana n'abantu bazima bareba babandi b'abakozi bo mu rugo bareba babandi bavuye guhinga babandi basa nabi nyine bakunda bavuga ngo kiri intuza ngo kiri natirere ngo cyangwa kiri nyine ngo kidahora mu mazi batatu ngo batarongo kinageza ndavuga nti cyangwa wasanga anziza yuko mpora noga kujya kubona nkabona terese abantu batuga abantu banuka abantu basa nayo nkabona ni abo ngabo yibereyemo abandi cyangwa ni ukubera mpora noga kuko niba hari ikintu nkunda koga nkunda kwita wa mbese mba numva buri segonda naba ndi kwiyozamo nyine ntabwo mba numva nyine umuntu yagombye kugira isuku pe ndavuga wasanga wenda wambuga ni icy'umwimerere aricyo yashakaga ngiye nkaba mpora nkironga hari igihe reganda mbyishobora kubitekereza ndavuga se nzareke koga ko mbona ajya gutereta agatereta bakaryasi nkabona ajya gutereta abantu basa nabi babandi bacuruza za miti babandi bavuye mu mirima babandi bakora mu masaro noneho uwabaga yamumeshe mu mutwe ni ukuvuga ngo abakobwa benshi bamumesaga mu mutwe ngo yabaga yariwe bamesaga mutwe ahita afata nimero ze ahita amuhamagara ni ukuvuga ngo yamumesaga nk'uyu munsi bagahura nk'ejo cyangwa ejo ni ko yari ameze mu kabari noneho ku baseriveri bo niyo mwabaga mwajyanye muri kumwe kandi reka babwize ukuri ntabwo mvuze izina rye ariko nzi neza ko amahabara ye menshi abakobwa benshi yagiye atereta ubwo harimo n'abo muri famiye
mu nababaye abakozi banje mu murugo harimo nabandi nyine wenda bari banze nabaturanye imbonje yarabagiye batrete urumva abo ngabo ntabwo babura kuba banze niba banze rero bivuze ngo bari kureba ibyo ndi kuvuga byose akavuga ati yo ibi nibyo koko ndabizi murabizi ko ibyo ndi kuvuga ari byo namwe muri yizi hari umuturanye noneho umwe rero twe duturana nyine iki gihe tukiba igicumbi nakamana nyine nibutse ukuntu kakigeze kubaho uwo mugabo ukuntu yari indaya mbi twabaye mu nzu tuba nyine mu nzu nini ariko ibamo abantu benshi hari ukuntu nyine amazu yo mu byaro bagukodesha ari nk'inzu nini noneho mugahurira mukava mu byumba bitandukanye ahantu hatandukanye mugahurira muri salo salo nini cyane imeze nka sale noneho umugore yari afite ibyumba bibiri dushe na toilette natwe dufite ibyumba bibiri dushe na toilette nyine n'ahandi n'ahandi gutyo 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 ndangije noneho umugabo w'umugore yari arwaye amaze igihe kirekire arwaye sinzi ibintu yari yararwaye amaze igihe kirekire atava n'aho hari pe yararembye yarabirembeye ku karago ugasambe noneho umugore we ngende ndi mu cyumba cyanjye urumva umugore we umugabo yari ari mu cyumba cye arwaye uwo mugore noneho umugabo wanjye arasohoka ngo agiye anambaye neza pe ngo arasohotse yahora agasohoka yabaga atakoze abaga yasohotse ubwo ndababwira igihe kigiye tukibana arangije umugore nawe asohoka mu cyumba cye naragenda bahurira noneho kuri salo umuryango wa salo nsanga umugabo bari gusomana n'uwo mugore bari gusomana umugore amufashe ku rutugu nyine bazi ko nta muntu nyine uhari kureba bari bazi ko ndi mu cyumba bazi ko n'umugabo we arembye atajya abyuka noneho hageze nsanga nyine umugore amufashe mu ijosi gutya bari gusomana hahiye ndangije baturuka inyuma ndabara nifata gute ndareba ubundi bikira ntabwo navugaga narakureba ugahita wibwiriza ndabareba maze kubareba noneho umugabo ahita agira gute ahita yikanga bahita barekurana bamera nk'aho nyine barakanira kumukuraho nari namaze kubibona kare nta kintu bambeshye kuva uwo munsi uwo mugore noneho rero ahabera ngo njye bimbabaze ahubwo niwe byababaje aratangira yajya abona ntabuze agacira yagira ari gute iki n'iki mbese aragenda aranyaga bibaza kwanga umuntu mubana mu nzu natamo agacira n'iki kandi nta kintu nigeze mvuga icyaha wumva ukuntu ari kibi niba ari umushyu uko yari afite kubera ko umugabo yari amaze igihe kirekire arwaye yanshyira nkamwibona nkikomereza nkamwihorera abona ntabwo bihagije nangira nteza abagore nteza abagore abwira uburyo ndi umwana mubi abwira uburyo ko ntajya mvuga ntajya ngira nte kandi mbere twari tubanye neza nta n'ikibazo ariko bakaba ngo bari basigaye bateretananye n'urumva ko bari basigaye bashaka kujya mu rukundo kubera ko uwo mugabo yari arwaye rero icyo gihe noneho ababazwa n'uko mbibonye bataragera ku ngingo hari cyangwa se baranayigezeho simbizi ntabwo aho naba mbabeshya mbabwiye ngo bararyamanye kandi babyara kuko icyo nabonye ni icyo ariko icyakurikiyeho umugore yaranyanze yanyigisha abantu b'inshuti zanjye akayambwira ati umugore runaka arakwanga nabwo nta kibazo ubundi mu buzima bwanjye sinjya mpuza n'abagore abagore ndabakunda ndanabubaha nubaha abana n'abagore b'abantu uko ari babiri ndabubaha niho intege nke zanjye ziba ariko ntabwo njya mpuza nabo ku buryo navamo ndagira na kominikasiyo ngo iri hejuru irenze cyangwa usange ngo abagore ngo muri karitsiye ngo barahuza ngo bicara ku ntango bakaganira ngo bakavuga runaka neva aho ntabwo wambona ubwo ibyanjye ni ibyo ntabwo njye mu gakungu sinkunda agakungu habe na gato guys ibyo bintu byambayeho nabyo none natashye ndamubaza ngo ahere ko nabonye muri gusomana se n'amama ntuza bimeze bite ahita ambwira ati reka ntiwarebye nabi ati wabona agatari akantu rero kunkura ngaho kunuza ako porotokora asa n'umugabo wawe n'umugore wawe none se ko nari nsohotse hanze kandi mu nzu kwa batari iyo harimo kubona ati buriya wenda yakabonye nyine ndi gutambuka ndavuga yewe oke ntabwo ntimwasomanye ariko nabibonaga ari gusoma mwereye ngo warebye nabi ngo ariko ngo mwana yanjye gusinze kuko nsiga bireba nari naramaze kubimenyera nawe kubigira ntuza bwihutire ndabyihorera ariko umugore ari mwiza nawe uwo mugore ari mwiza pe ndabwiza ukuri umugore ari mwiza
hari keza keza gakari fiye muzaka metis keza tu ngayo nguko kuba yari bimeze nubwo ngo umugore n'uwo mukecuru rero n'uwo mukobwa we byaje kurangira nyine gutyo hanyuma uwo mukobwa noneho sinzi niba uwo mugore wundi yabanje gutunga nyine yatunze nawe mu mutara wundi sinzi niba yarabyaye sinzi niba inda yaravuye yarayikuyemo nkumbaze mperuka amakuru ayo ngayo ko urabizi ni kera nimero na ntuze umuntu agenda akabyibagirwa bitewe n'ukuntu umuntu agenda ahindagura n'iki byose ntabwo umenye ukuntu byaguye n'ibintu byose ariko ndabizi neza abantu bose ariko bireba bigezaho muca mu maso baranzi ngenda baranzi baranzi benshi yaberekagana n'amafoto bamwe na bamwe iyo ashaka kurya neza ndi yahuriraga ngo ngiye ngo nta n'umugore mfite ariko buriye cyangwa akamubwira ati ngiye uramugore twatandukanye kera tukina abantu yavuga ko twatandukanye kera cyangwa akavuga ngo ngiye ngo ntabwo nigeze mukunda ngo ndikwa ko nyine ngo utere umuntu inda ngo gapfa kumutwara gutyo gusa akanabeshya akabeshya akabeshya abantu mwabantu mwe mbere kugira ngo mujye mushakana mujye mubanza mumenyane nuko kwimana mumenyane mufata igihe uriya muntu mugiye kubara ntabwo umuze nta muntu umenye umuntu ijana ku ijana ariko mba bari ufata igihe ufata igihe ubanza umwigeho ufata igihe ubanza umumenye naho bitari ibyo uraririra mu myotsi uzicuza uzicuza nk'ubu ngubu ukundi kwicuza uzarira abana wenyine nkanjye ube mu buzima bwawe wenyine nkanjye ube indushyi kubera iki kubera washatse umugabo ukubaguritse none ikindi gushaka uri muto byo runo n'ibindi bindi shaka umugabo shaka ubanje gukura ubanze ukure nta ukura ari igihagararo ubanze ukure mu bwenge no mu bitekerezo kuri no mu myaka noneho ku buryo uvuga uti ngiye fasha umwanzuro wo gushaka wowe ubwawe atari byo bintu by'amarangamutima atari byo by'ubwana nyine umuntu aguhaye biswi urabona kwitayeho ngo nabwo ibyo ngo mvura akuze ngo uragiye hano turi mu Rwanda ntabwo turi muri Kongo Kongo niho byo bikunda kubaho uriya muri Kongo abantu baturage baba baragowe umwana agira imyaka 14 15 ari umugore ashobora no kubona abyaye nka kabiri nuko twari tubayeho rero dufite mu Rwanda rwacu dufite amahoro nta bantu mwe mubanze mukure mubona mushaka umugabo ejo mutazarira mu myotsi mukicuza mugasanga uri kurera abana wenyine wenyine gusa ndashima n'Imana tu hari ukuntu Imana ishyiramo imiyaga hari ukuntu Imana ikorohereza ukarya ukaryama bugacya bukongera bugacya ukanasa neza kuruta n'aba bagore bafite abagabo ugasa neza pe ariko mubanze mushishoze mubanze mushaka abagabo mwabanje kubitekerezaho mwabanje kubifatira umwanzuro nk'abantu bakuru nta hutihuti mufite mbese nta pressure itundu banze urebe uwawe wa nyina natwe reka ntabwo turiye ngo tuvemo ntabwo ntabwo umuntu azaba n'umugabo tuzabona abagabo bacu originali bacu twaremeye nkanjye nzabona uwanjye bwite wanjye ntabwo ari wa wundi wa pirate undi wa pirate uwo yari uwo nguwo nyine kubera atangaza hari undi noneho uwo ari wo wari originali akurindiriye cyangwa se w'umurindiriye abahari ari ahantu runaka utazi icyo ugomba gusaba ugomba kubisengera noneho Imana ikaguha noneho andi maso yo kureba kure ukareba uwo muntu mugiye kuzabana uwo ari we